Ndi Papa Sava. Haleluya. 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 Muhimana icyubahiro. Kubw'uyu munsi muhimana icyubahiro. Nge ndumva mfite imbaraga nyinshi. Ndumva mfite umwuka wera. Ndumva mfite ububyutse. Ndumva nkomeye muri njyewe. Amena. Amena. Haleluya. Ninde wumva ameze nkanjye? Ninde wumva ameze nkanjye muri uyu mwanya? Uyu mwanya rero ndagira ngo tuganire ku ijambo, twinjire mu ijambo, ijambo turyinjiremo, turye ijambo, tunywe ijambo, twicarire ijambo, turivuge maze ubundi umwuka warimo. Haleluya. Uyu munsi ndumva nezerewe cyane kandi murasa neza pe, murasa neza, murasa neza. Mbega abagore beza we, mbega abagabo beza, mbega abakobwa beza, murasa neza pe. Amina. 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 Mama Sava urasa neza, urasa nk'Imana. Bebe urasa neza. Kidomangi urasa neza. Haleluya. Amena. Niko rero Imana ivuga ngo umunsi wishimye kandi ukishimira mu rusengero, jya werekana imvamutima yawe, noneho wishime kandi buri wese abibone. Haleluya. Amena. Bana we uri Imana koko. Niba ariko mwabyumvaga mukumva ukuntu umeze, niba mwinjiraga mu mutima wanjye mukinjiramo mukumva ukuntu umeze, umutima wanjye urakeye. Nagira ngo rero twiga ku ijambo uyu munsi. Uyu munsi nabateguriye ijambo, ni ijambo rikomeye, ni ijambo ritoroshye, ni ijambo rifite aho rituvana, ni ijambo rifite aho ritujyana, ni ijambo riri bufashe benshi, ni ijambo rizafasha benshi igihe cyose uri butega amatwi maze tugasangira kuri ibi biryo biri mu ijambo. Haleluya. Haleluya. Amena. Ndagira ngo rero mufate Bibiliya zanyu, mufate Bibiliya zanyu, hanyuma tugiye kwiga ijambo rimwe riri mu Migani, umurongo wa 20, igice cya 20, umurongo wa mbere, umurongo waho ndagira ngo uwo murongo tuwiteho neza. Ndacyanareba se ariko Imana izakiza amaso. Yahageze. Nibyo. Imigani ibice 20 umurongo wa mbere haravuga ngo vino ni umukobanyi. Rekeraho. Aragize ati vino ni umukobanyi. Vino ni umukobanyi. Aravuze ngo vino ni iki? Umukobanyi. Komeza. Inzoga zirakubaganisha. Inzoga zirakubaganisha. Haleluya. Amen. Inzoga ziratuyobora. Inzoga ziduha imbaraga zidasanzwe ariko zitari mu mwuka w'Imana. Haleluya. Amen. Komeza. Kandi ushukwa nabyo ntagira ubwenge. Aravuze ngo ushukwa nazo ntagira iki? Ubwo bari ikibura buryo. Haleluya. Aba nta bwenge. Mwumva iki inzoga zikora? Inzoga ni mbi. Inzoga ni vino ni umukobanyi. Iragukoba. Urayinywa ugakobwa n'ubonetse wese. Urayinywa ukinyarira. Urayinywa ukagenda uzwa. Urayinywa ukamara amafaranga. Urayinywa abana bakabura minerivare. Urayinywa ugakubita umugore. Haleluya. Nimwumva iby'inzoga. Nimwumva iby'inzoga abakristo bavandimwe. Haleluya. Haleluya. Mama Sava ongera usubire mu iri jambo. Iri jambo riratubwiye ngo vino ni umukobanyi, inzoga zirakubaganisha, kandi ushukwa nabyo ntagira ubwenge.
ngo ntagira ubwenge we, ngo ntagira ubwenge. Haleluya, ntagira ubwenge. Amina. Nta muntu ubu ngubu waba uri aha ngaha. Haleluya. Abyumva ntabwo biba byoroshye. Amina. Amina. Ibi ntibize kukubuza kuba wamaze gucengerwa n'ijambo, niba wumva nubwo ntagutunze urutoki ariko umutima ukaba ugucira urubanza. Haleluya. Umutima wawe ukaba wumva hari icyo ukubwira, umutima wawe ukaba wumva hari aho urimo kukwerekeza kubw'iryo ijambo, maze utera intambwe ujya juru, hanyuma ngo usengere Imana. Uwo mudayimoni w'inzoga, uwo mudayimoni ugutera kuba wamwara, uwo mudayimoni ugutera kuba igisenzegeri, uwo mudayimoni ugutera kuba wagenda uraraguzwa, uwo mudayimoni ugutera, maze tugusengera Imana nk'abakristo. Amen. Oh, Yesu we. ingeso y'ubusinzi yaranyokamye fast. Haleluya. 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 Amen. Fukama. Nta wundi kugira ngo nkorere umurimo rimwe. Haleluya. Yo, ngwino nawe. Ngwino. Nundi wese wumva hari icyo yishinja yaza. Ngwino mupfukame. Haleluya. Yo, Imana ikoze imirimo, Imana ikoze ibitangaza, ariko mwatereruye mwabantu. Mwatereruye mwabantu. Ubi izi ntama izi kubwira ijambo twungutse intama zingana gutya. Haleluya. Yo, Yesu mumfashe dutunga ibiganza aba bakozi b'Imana. Aba nibo bakozi b'Imana b'ejo hazaza, aba nibo bazadufashana mu rusengero. Ndagira ngo saba abakozi b'Imana rero murambure ibiganza tubitunge. Uwiteka Imana nziza, Uwiteka wowe ushobora byose, nkweretse ababaja bawe bumvishe ijambo riturutse kuri wowe. Ntabwo ari njye warivugaga, ahubwo wanyuragamo maze njye nkababwira, maze batsindwa n'urubanza. None baje imbere yawe kugira ngo ubahanagureho ibyaha byose. Hari abari babaswe n'ibyaha by'ubusinzi. Haleluya. Yo, bamaze kumva neza ko vino ari umukobanyi, bamaze kumva ko kandi ushukwa nayo. Yo, ngo nta bwenge agira. Ubu ngubu bagiye mu banyabwenge, ubu ngubu bagiye mu bagendera mu nzira nziza. Uwiteka Imana rero ndabakweretse, mbarambuyeho ibiganza, wasize amavuta ibi biganza, nguzangiraho wese akankoraho nkamukora hazaba akirirwa ibyaha. Genda urakiza ibyaha, genda urakiza ibyo cyaha, urgenda urakiza ibyaha, genda urakiza icyo cyaha, genda urakiza icyo cyaha. Haleluya. Yo, mumpere Imana icyubahiro. Nimugende mwisubire mu byicaro byanyu, Imana irabakiza. Haleluya. Haleluya. Tugikomeza ariko ndumva ijwi ry'Imana rigikomeza kumpata. Mana we, yo, hari abantu hano bakize, hari abantu bakize indwara, hari abantu bakize indwara zikomeye, hari abo Imana ikije za kanseri. We, yo, ndabona ubukwe. Yo, Yesu we. Haleluya. Madede, Imana irambwiye ngo nkubwire ngo humura. Haleluya. Ngo humurira kuzi. Haleluya. Yo, ngwira kuzi ngo nabiri ubona ko bikomeye, ngwira byoroheje. Haleluya. Yo, amen. Yo, mbega ibyiza by'umunsi. Yo,
ese yewe imana ibiri ahangaha biri kubera kidomanje zamura ishimwe ry'Imana. Imana inyeretse ubukwe bw'igitangaza. Imana inyeretse ubukwe bw'igitangaza buzaba burimo n'abanyamahanga. Yo, mbega ubukwe we, mbega ubukwe, mbega ubukwe. Haleluya. Bakozi b'Imana, ni munzamure. Imana izanye ubukwe muri uru rusengero butigeze bumva ahandi hose. Haleluya. By'Imana ikora we, Mana yanjye. Yo, datif. Imana igukijije kanseri y'ibere. Haleluya. Ibere ryawe ngo hari hajeho agaheri hanyuma kakabyara kanseri, ariko ibyo byose Imana ibihanaguyeho. Haleluya. Yo, ndimo ndabona Imana, ndimo ndabona Imana, ndimo ndabona Imana. Yo, nyiragitariro we, nyiragitariro. Yo, nyiragitariro. Haleluya. Hari umuntu muherutse guhura, murahura, ageze imbere arahindukira arakureba, nawe uba wahindukiye muhuza amaso. Uriya muntu ngo yari agiye kukugirira nabi, Imana ikinga akaboko. Haleluya. Sinzi, ndabona mwarahuriye ahantu hasa no mu nzira, mu nzira nyabagendwa, ndimo ndabibona. Oh Yesu. Uriya muntu kandi umubabarire, nawe ntabwo ari we. Haleluya. Oh, saba Imana mukozi w'Imana, saba Imana mukozi w'Imana. Imana iranyereka ngo warihanye, ariko ngo hari akageso, ndimo ndabona akageso. Reka ngira ibanga, ni akageso, ariko ngo gira ibihe byo gusenga, gira ibihe byo gusenga, ongera ibihe byo gusenga, ongera ibihe byo gusenga. Yo Yesu, ndumva ndi mu mwuka w'Imana, ndumva ndi mu mwuka w'Imana. Yo fofo, Imana icyubahiro. Imana iguhaye urubyaro. Imana iguhaye urubyaro. Yesu we. Bo, rero nimureke dusenga Imana, dufatanye gushima Imana, dufatanye gusenga Imana. Nagira ngo imitima yanyu yose tuyerekeze ku Mana, ubwenge bwacu tubwerekeze ku Mana. Ubundi rwose Imana ikoze ibirimo, Imana ikoze ibikomeye. Haleluya. Amena. Nagira ngo rero twese ducishe imitima yacu bugufi. Ibitekerezo bindi twari dufite, ndumva ko nta muntu urimo gutekereza ibindi bintu uretse gushyira umutima imbere y'Imana. Haleluya. Nagira ngo rero ducishe bugufi imitima yacu, tujye imbere y'Imana, ubundi dusenga Imana. Haleluya. Amena. Bakozi b'Imana, nagira ngo mumfashe dusenga Imana tuyishima, ndetse tunayisaba kugira ngo iri jambo rifashe n'abatari hano, n'abari hano bagende babwira abandi by'iri jambo. Haleluya. Amena. Twagiye Uwiteka Imana, uri Imana ikomeye kandi uri Imana igira neza. Utubwiye ijambo ryiza, uratubwiye ngo vino n'umukobanyi, kandi ngushukwa nayo ntanagira n'ubwenge. Yo Yesu, hari abagaragu bawe, hari abatsinzwe n'urubanza, baza hano imbere yawe, maze tubaramburiraho ibiganza. Bariya nuko bari bumvisha ijambo ryawe Mana. Turagushimye rero kuko uri Imana, turagushimye kuko ukora imirimo n'ibitangaza, turagushimye kuko hano hari icyo ukoze. Ukijije indwara Data, utanze urubyaro, uhaye abadafite abagabo. Yo, utanze za viza
za viza wazitanze, watanze amazu, watanze imodoka, yo watanze urubyaro we, yo Yesu we, uri Imana ikomeye rero, uri Imana igira neza. Turagushimye muri aka kanya, turakunezerewe cyane. Umuntu uri hano wese afite ibyishimo ku mutima we. None Mana nziza, dukomeje kukwereka n'abatari hano kugira ngo bakomeze bagende baza mu rusengero, binjira mu rusengero kugira ngo nyakubahwa Imana tubashe gukira ibikomere. Uwiteka Imana. Amen. Amen. Amen, pastor. Niko burya hatungi ni igisambo. Abigenje ate? Ubu hano harimo telefone ya mama Safa. Hoya. Singiye. Hera telefone ya Izina rya Yesu abasimubashi. Izina rya Yesu. Ubwo turi kuhatunga. Ubwo turi gusenga, Ariko rero dore no mu isakoshi. Mwabonye ikintu kivuyemo? Abasimubashi. Yise se ya pasiteri wari uri gusenga. Ngiye. Nabyitegereje. Ntihatungi se tuyase. Hatungi yabanje yiba mama Safa. Amukuramo telefone, ntumubonye umufuka nyikuyemo. Yesu. Aza kwiba amaturo, dore ngaye. Kwa jina la Yesu. Aterura isakoshi none havuyemo inzoga. Toka daima. Havuyemo inzoga ya pasiteri. Isakoshi. Izina rya Yesu. Papa Mu Sava, izina rya Yesu. Papa Sava, njyewe uko ndimba umwigisha yigishaga, njyewe rwose nagiye kumva numva umwuka wera aramanutse nk'umuriri uturutse mu ijuru, noneho unyereka ko muri telefone ya mama Sava harimo amabanga menshi akomeye kandi ngo umugabo we atazi. Ibyo no kwegura bafashwe biba. None se ubwo ko neretswe ko noneho Imana yafashe amaso yanjye, mbese nanjye sinzi uko byagenze. Burya Imana hari igihe gukoramo ibitangaza nawe ntubimenye. Irambwira ati fata icyo gikapu, ati harimo ikintu, nanjye ubwanjye ntabwo nenzi ko ubwo harimo biriya, ati ariko harimo ikintu kibi kandi nshaka ko kigaragara. Nuko ufashwe wiba. Ariko se Nuko ufashwe wijana. Nuko iyo Mana uri kubeshyera ni iyihe koko? Ni iyi. Se pastor. Pastor. Kunyage pe. Dore namweyeho. Neyi erega ni sida umva. Numwimere. ariko rero ngira ngo wenda nuko wenda nk'ibi bibaye, ariko ngira ngo urabizi neza ko iyo umuntu arimo yigisha nyine haba hakenewe n'imfashanyigisho. Kubera ko twize ku ijambo ry'uko Vino ari umukobanyi, navuze ntihari igihe batari bwumve neza nkifashisha imfashanyigisho, ariko kubera ko nabonye rwose natangiye kwigisha isomo neza, nkabona murimo neza, niyo mpamvu niriwe nzana imfashanyigisho, ariko ubundi nayifashe ari nk'imfashanyigisho kugira ngo abantu babashe kumva. Ntabwo wasomye. Izo zambaraga yari afite sezayonfu. Ureba hirya se. Ntumbwire ko yakinyoye. Ariko ndomeko. Yes, barayemeye. Nimba. Uremye mu muvure. Iracyari imfashanyigisho cyangwa ni imfashamwigisho? None se Papa Sava, uyobewe ko no muri Bibiliya handitsemo ngo kubwi inda yawe yakunaniye, wenda wasomaho gakeya. Nyamara twajwemo Muse koko pastor. Ni kwato nawe uracyavuga ko werekwaga. uko kameze kakenyereye ubupantaro hejuru. Ubu se pastor, tuvugisha ukuri mu by'ukuri. Urusengero rurimo umusinzi rwaburamo umudayimoni w'umujura. Ibi ni ibigaragaye. Ibi ni ibyo tubonye. Ubu n'ibindi bituramyemo aha ngaho utanamenya. Uretse ibintu by'ibanga mu bantu, ubuyobewe ko umugabo wawe ameze. Tuzi ko ari imbaraga z'umwuka, umenya imbaraga za manyinya. Urabasanga munazisanga kuvuga ko nyage pe.
ngewe warananyongoreye arambwira ngo ntiyazajya muvamo ngo mu buriri habamo amabanga menshi. ese babiziranyeho izina rya Yesu ko twari gushinduka twese ariko twajwe yatumarije. ariko mana ya Mana yanjye. niko papa Safari uwo muntu azasengana nandi areke